Sashimwe bene data, shuti bakundwa bene data, mu bihugu bitandukanye, muri Afurika, mu Rwanda, abadiaspora muri rusange, abarundi, abatanzaniya, abakongomani, abagande, ku migabane itandukanye y'isi, ndabashuje mu izina rya Yesu, njye ubasuhuza, amazina yanjye ni Pasteur Valentine Ntakirutimana. Ndi Kigali mu Rwanda rero ndi mama Yesu yagiriye ubuntu mfite abana umunani abahungu batandatu n'abakobwa babiri Yesu aduha n'umugisha ndagarutse rero kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana ku kinyamakuru Kwizera Yesu TV kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana kuko ari cyo kidukwiriye nasomye ijambo rirambwira ngo abantu b'iki gihe bakeneye ijambo ry'Imana dukeneye guhumurizwa n'ijambo ry'Imana dukeneye kugana n'ijambo n'ijambo ry'Imana abisi bavuga iby'isi abijuru bakavuga iby'ijuru ariko natwe abana b'Imana birakwiriye ko duhugurana muri iri jambo kugira ngo tumarane umubabaro twurutsanye imitima kugira ngo icyo gihe kizage cyo kuza k'umwami wacu Yesu tutaragwa isari kuko isarura riri hafi Yesu aduhana umugisha reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Esteri ibice byaho bine turasoma umurongo wa 15 Yesu aduhana umugisha turasoma umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 17 turaza kwambuka tujye mu bice byaho 9 dusoma umurongo wa 1 kugeza ku murongo wa 3 turebe imbaraga z'amasengesho icyo zikora Yesu aduhana umugisha reka dusome mu izina rya Yesu nuko Esteri atuma kuri Mordekayi aramusubiza ati genda uteranye abayuda barishushani bose mwiyirize ubusa munsabira mumare iminsi itatu ku manywa na nijoro mutagira icyo munywa cyangwa murya nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko kandi niba nzarimbuka nzarimbuke Mordekayi aherako aragenda abigenza uko Esteri yamutegetse Amina twambuke dusome mu bice byaha 9 turahera ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo wa 3 umutwe w'amagambo uravuga ngo abayuda bica abanzi babo ku munsi wa 15 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa niwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiriraho ububasha ariko birahinduka abayuda babaribo bagirira ububasha ku banzi babo nuko abayuda bateranira mu midugudu yabo mu bihugu by'umwami Abasuwerusi byose ngo bafate abashakaga kubagirira nabi nta muntu wabashaga kubabuza kuko amahanga yose yari yabatinye Imana iduhana umugisha bene data dusomye ijambo ry'Imana muri iki gitabo cya Esteri ni igitabo nkunda cyane ni igitabo kijya kinshimisha iyo ngisomye navuze ngo umutwe w'amagambo ni umutwe uvuga ngo imbaraga z'amasengesho imbaraga z'amasengesho zijya zihindura ibitahindukaga imbaraga z'amasengesho zijya zikuraho urupfu zigashyiraho kubaho imbaraga z'amasengesho sire fore gromeshe siniminia imbaraga z'amasengesho zijya ziburana urubanza ukarutsinda utari gutsinda imbaraga z'amasengesho zijya zibasha gukuraho imisozi karituka Imana ishimwe cyane iki gitabo cya Estera iyo utangiriye ku gice cyaho cya mbere uyo ugisomye usanga nta jambo Imana cyane rivugwamo nta jambo Mwuka Wera rivugwamo nta jambo Yesu rivugwamo ariko ibintu bikubiye muri iki gitabo bisobanura imbaraga z'Imana bivuga ku mbaraga z'Imana byerekana ubutware n'ububasha buva mu mbaraga z'Imana Imana ishimwe cyane uyu Mordekayi dusomye yari umugabo w'umuyuda ngo bari mu gihugu cya umwami Asuwerusi mu ntara 127 niho bose ngo bari bateraniye igihe bari baranyazwe Imana itugiye neza cyane noneho uyu Mordekayi ngo yabaga ku irembo ry'ibwami izuba ryarahamwiciraga imvura ikamunyagirira abamusuzugura bakamusuzugura nta muntu waruzi ko yazava ku irembo ry'ibwami nta muntu waruzi yuko azarihagurukaho nta muntu waruzi ko azagira agaciro ibwami ariko iby'abana n'abantu batari bazi Imana yo yari ifite muri mu mugambi wayo nagira ngo ubwire ngo uyu munsi wowe unyumva uyu munsi hari irembo wicaye ku irembo ry'ubupfakazi wicaye ku irembo ry'ubupfubyi wicaye ku irembo ry'ubukene wicaye ku irembo ry'ubushubaziko wicaye ku irembo
bushomeri wicaye kwirembo ryo kuvugwa wicaye kwirembo ryo kugambanirwa ariko najya nkubwire ngo nubwo iryo rembo ryicayeho bakagucira uko bashaka bakakuvuga uko bashaka bakakunegura uko bashaka bakaguseka uko bashaka bakakwita amazina bashaka nagira nkubwire ngo hejuru y'ibyo bakuvuga hejuru y'irembo wicayeho hari imbaraga z'Imana zishaka kuri gukuraho hari ikimana yavuze ishaka gusoza ku buzima bwawe Imana itugire neza cyane Uyu mugabo Mordekayi ngo yabaga yicaye ku irembo ry'ibwami hariho umugabo umwe wari umutware ibwami ngo umwami yakundaga cyane bitaga Hamani uyu mugabo Hamani ngo yari umugabo ukunzwe cyane ibwami yari umugabo ufite agaciro imbere y'umwami Asuwerusi nacyo umwami Asuwerusi yakoraga atamubwiye ndetse ngo imbere y'abatware bose niwe wari umutware ukomeye kandi niwe wari umutware ufite agaciro imbere y'umwami igihe kimwe rero uyu mugabo yanga abayuda yigira inama yo kugira ngo agambanire Yuda ndetse yonega yigeraho arabagambanira afata ngo n'impiya ngo azishyira mu biko bw'umwami umwami nawe arabyemera ngo bandike inzandiko ngo umwami arangije azana ikimenyetso kimeta gisobanura kashe y'ibwami ngo bahomaho icyo kimenyetso ngo izo mpapuro ngo kwindimi zose zingana muri ibyo bihugu ngo bazohereza mu bigo by'umwami Asuwerusi uko intara ari 127 ngo niko impapuro zagiye zivuga ku munsi wo gutsembaho abayuda bari muri ibyo bihugu Imana ishimwe cyane Bene data nagira nkubwire ngo uyu munsi ari inzandiko zakwanditsweho uyu munsi arakagambane kagukorewe ndetse bandika inzandiko ndetse bazandika mu izina ry'abantu bakomeye bazandika mu izina ry'ikintu gikomeye ariko nagira nkubwire ngo ntutinye iyaroko y'abayuda uyu munsi iracyari Imana iyarengiye abayuda uyu munsi aracyari Imana nagira nkubwire ngo imbaraga z'amasengesho zijya zivuguruza imigambi y'abakomeye imbaraga z'amasengesho zijya zivuguruza n'umwami umwami yari yarashyize kimenyetso kimetaye ariko imbaraga z'amasengesho igihe cyarageze zirayavuguruza Imana ishimwe cyane nugira gusenga ukagira kwizera naho umuhanuzi yahanura naho atahanura Imana izakora igitangaza kidaturutse mu moko y'abantu ahubwo giturutse ku Mana yo mu ijuru wasenze Imana iguha umugisha w'unyumva Yesu nashimwe cyane Uyu mugabo Hamani rero ngo kubera ko yari umutware ukomeye ibwami ngo yajyaga anyura kwirembo ibwami ngo atashye cyangwa aje mu kazi ngo yagira kwirembo ibwami ngo abagaragu bose bari ibwami ngo bakamwunamira ariko uyu mugabo Mordekayi witwa umuyuda ngo ntabwo yigeze yunamira Hamani nagira nkubwire ngo uyu munsi nugira ikintu na kimwe cyose wunamira kitari Imana yawe niwunamire za nyabingi niwunamire za ryangombe niwunamira abana b'abantu niwunamira umuntu numwe kugira ngo ugire icyo ugeraho ahubwo banza wunamira Imana yawe numara kunamira Imana yawe ukayiha icyubahiro ukayiha agaciro ukayiha umwanya wa mbere mu buzima bwawe Imana nayo izakuzanira bakomeye itume wumvikana ku kibazo cyawe Imana ishimwe cyane ngo Uyu mugabo rero Mordekayi yari ihagaze ku mahame y'Imana yawe nayo umuntu yajyaga yunamira utari Imana yo mu ijuru ngo abandi bakunama we nakanga kunama ngo igihe kimwe rero uyu mugabo ngo arababara cyane ngo ndetse n'abandi bazamu babaga ibwami babarinzi b'ibwami ngo bakamubwira atari ko mutware ko twebwe tukunamira tukagucira bugufi tukaguha icyubahiro cyawe ni iyihe mpamvu uriya mugabo Mordekayi atajya kunamira Imana ishimwe cyane arangije ngo agira uburakari bwinshi igihe kimwe ngo aratangwa ageze mu rugo iwe atumiza inshuti ze za bugufi yagishaga inama ngo hazamo n'umugore we Zereshi ngo batekereze ukuntu ngo ari umuntu ukomeye ibwami ababwira ukuntu ari umutware ukomeye ibwami ababwira ko ari ukuriye abandi batware ndetse arababwira ati ikirenze kuri icyo ngicyo nta n'undi umwami yemereye gutoranya kugira ngo njye mu birori by'umwami kazi yiteguriye umwami ukeretse njyewe none ariko nta mahoro mfite nta zimafite ntabwo ntekanye ntabwo ntuje Mordekayi w'umuyuda nyimubona ku irembo ry'ibwami ariko hari ibanga atarazi ntabwo yarazi uko Estera wamutumiranye n'umwami ari umukobwa wa Mordekayi yarabereye se wawe kandi yamureze uyu munsi abantu bakurwanya uyu munsi abantu bakuvuga uyu munsi abantu bakugambanira uyu munsi abantu bagusebya uyu munsi abantu bakuroga abagucurira ibico abagucukurira inzobo abagenda bagusebereza mu nzobo
ibitongorerano hari ikintu bataramenya ntabwo bazi ubucuti ufitanye n'Imana yawe letute je sire fore grom ntabwo bazi ubucuti ufitanye n'Imana yawe reka bakuvuge reka bakurwanye reka bacuri inama zo kukugambanira reka bandika inzandiko z'ibinyoma reka bakora inama y'akagambane kumanywa na nijoro ariko ntabwo bazi ubucuti ufitanye n'Imana ntabwo bazi aho wahuriye n'Imana ya Isiraeli ntabwo bazi aho Imana yaguhamagariye ntabwo bazi icyo wavuganye n'Imana iyo kubona wambaye ubusa iyo bakubona wambaye ibicitse iyo bakubona uryamye ahadafatika iyo bakubona nta kazi ugira iyo bakubona ushonje iyo bakubona utarize iyo bakubona je sire fore grom nta rugo ufite iyo bakubona urumpfakazi iyo bakubona uri incike iyo bakubona uri impfubyi iyo kubona uri intabwa ndagira ngo ubwire ngo bakuvuga ibyo bishakiye bagutwara uko bishakiye bakora inama zo kukurwanya bakora inama zo kugusebya bakora inama zo kukuvuga iyo bakubona ucishuro iyo bakubona uraza abana inzara iyo babona abana be batiga uyu munsi bakora ibyo bashaka ariko ari icyo batazi hejuru y'ibyo bakuvuga hejuru ya kukurwanya hejuru ya kukugenza hari imbaraga z'Imana hari icy'Imana yakuvuzeho ababyeyi batarakuvuga inshuti zitarakuvuga n'imiryango itarakuvuga abavandimwe batarakuvuga abamwiganye batarakuvuga umugabo batarakuvuga umugore batarakuvugaho abana batarakuvuga ababyeyi batarakuvuga bene wanyu batarakuvuga abo mukorana umurimo w'Imana batarakuvuga hari icy'Imana yakuvuzeho Imana ishimwe cyane hari ibanga dufitanye n'Imana iryo banga dufitanye n'Imana rero riri hejuru y'ibyo abantu badukorera riri hejuru y'akagambane batugambanira riri hejuru y'uruvugo batuvuga riri hejuru y'uburyo baduseka uyu munsi baguseka ngo ni wize uyu munsi baguseka ngo nta mashuri ugira baguseka ngo nta mugabo ufite baguseka ngo ufite n'udashoboye baguseka ngo ni wabyaye cyangwa bakaguseka ngo abana bawe bararumbye ariko nibazi icyo Imana yavuganye nawe Imana ishimwe cyane Mani habwe icyubahiro nabwo uyu mugabo Hamani yarwanyije Mordekayi yamurwanyaga atazi cy'Imana yamuvuzeho kandi yamurwanyaga yitwaje yuko ngo yagire igikundiro kuri Esteri nabwo yarazi ko Esteri uyu nguyu yari umwana wa Mordekayi Imana itugirire neza cyane nabwo yarazi ko Mordekayi we wamureze Imana itugirire neza cyane bene data Mordekayi yicishije bugufi ku irembo ry'ibwami niyavuga ubwoko bwe yuko ari bwo bwoko bwa Esteri Esteri aragenda abibwami abu mwamikazi Mordekayi ntiyizamura Mordekayi ntiyishyira hejuru ko yashingiye ku mwami araceceka aturiza ku irembo arahasuzugurirwa arahanyagirirwa izuba rirahamwicira abamuvuga baramuvugira abamugambanira baramugambanira ariko yarabitse ibanga hamwe n'Imana ye ngo baramubwira ati genda umanika igiti cya mikono 50 nurangiza mu gitondo cya kare ukibyuka uzinduke kare cyane ubanze ibwami umwami nta kindi kintu uri bumusabe umusaba ganga kamara de kayi wongu ubane kujya mu nkera umwami kazi yabiteguri hari ikintu nkundira Imana bene data haleluya iyi nama ya kumugambanira iyi nama ya kumumanika iyi Imana ya kumuca umutwe iyi nama bakiri kuyikora nabwo Mordekayi yarabizi nanubwo Esteri yarabizi icyo bari bazi ni kimwe bari bazi ko Yuda baguzwe icyo nicyo bari bazi gusa Imana itugirire neza cyane kandi bari barasenze basenga iminsi 3 nibumva yarekwa nibumva ijwi nibatumwa umuhanuzi ariko bizera neza yuko Imana ya Isiraheli yumvise gusenga kwawe kwarumviswe kandi gusenga kwawe kujya kugera imbere y'Imana Imana ishimwe cyane ngo arangije Barazinduka igitara kimanika aragenda ageze ibwami niyamenya neza yuko inama mu ijuru yateranye nagira ngo nkubwire mwene data wunyumva shuti mukundwa mwene data aho uri mu gihugu icyo ari cyo cyose aho uri mu bibazo ibyo ari byo byose aho wicaye mu bigerageza ibyo ari byo byose reka bagusuzugura bagusuzugure reka bakuvuga bakuvuge reka bagucira bagucireho reka bakugambana bakugambanire reka bakurwanya bakurwanye je sire fore grom nagira ngo nkubwire ngo ntabwo bazi icy'Imana yakuvuzeho nta nubwo bazi icy'Imana igiye kugukorera baragihishwe niyo mpamvu bagufata uko bishakiye baragihishwe niyo mpamvu baterana bakagambana bakibagirwa ko mu ijuru hari Imana ireba ibyo bakorera mu bwihisho Imana ishimwe cyane
igihe bari bari kugambana ngo mu ijuru naho Imana iteranye inama ibuza ibitotsi umwami ngo umwami asuwerusa buri bitotsi ntabwo yari asanzwe buri bitotsi ngo iryo jora buri bitotsi ubwo kwa Hamani bari bateranye bateranyijwe no kurimbura Mordekayi Imana ishimwe cyane yuko umuntu w'Imana atajya apfa gupfa umuntu Imana yavuzeho umuntu wimutse mu bwoko bwe akaba ubwoko bw'Imana umuntu wimutse muri kamera ziwawe akaba ubwoko bw'Imana umuntu wimutse mu refore drop umuntu wimutse mu bizira by'iwawe akaba ubwoko bw'Imana uwo nguwo arashinganye iyi inama zikorwa zo kumuvuga iyi zo kumusebya zikorwa iyi zo kumwica zikorwa iyi zo kumufungisha zikorwa iyi zo kumugambanira zikorwa mu ijuru haba hari indi nama Imana ishimwe cyane ntabwo abayuda bajya bapfa gupfa nanubwo umukristo ajya apfa gupfa umukiranutsi ntajya apfa gupfa umuntu usenga Imana ajya apfa gupfa umuntu wavuganye n'Imana ntabwo ajya apfa gupfa Imana ishimwe cyane habe no gukozwa isoni ntabwo ajya akorwa n'isoni nubwo ibyamukoze isoni baba babiteguye nubwo ibyamwica baba babiteguye nubwo ibyamugirira nayo baba babiteguye nubwo inama ziba zacuzwe ariko zicurwa Imana ireba byinshi babikora utabire bakabivuga utabyumva ariko mu ijuru hari Imana ibibyumva bene data Imana ishimwe cyane. Hallelujah. Ngo arangije ngo iki tamaze kukimanika arazinduka ngo ajye ibwami ngo ageze ibwami asanga umwami yabuze ibitotsi iryo joro umwami yari yabuze ibitotsi ngo atumiza ngo abamuririmbira atumiza vino atumiza umugore atumiza ishoreke atumiza abamucurangira ngo ibitotsi biranga birabura Imana ishimwe cyane Imana iza kugutabara hari abantu izabuze ibitotsi hari abantu izabuze amahoro hari abantu izahagurutsa kugira ngo ikibazo cyawe gikemuke Imana ishimwe cyane abwo ibi bintu byose Mordekayi yarazi ko biri gukorwa haba inama yari yateranye ntiyarayizi niki ntiyari yateraniye mu ijuru ntiyarayizi n'uburyo umwami yari yabuze ibitotsi ntabwo yarabizi tujya turindwa tutabizi tugatabarwa tubibona Imana ishimwe cyane haleluya nanjye ndumva afashijwe n'iri jambo bene data ntabwo ikibazo ari abanzi bakwanga reka bakwanga ari beshi reka bakuvuga ari beshi reka bakurwanya ari beshi reka bakugambanira ari beshi ariko nubwo babikora bafite imbaraga z'abana b'abantu ariko hari imbaraga z'Imana yaguhamagaye hari imbaraga z'Imana yakuremye hari imbaraga z'Imana ikuyobora hari imbaraga z'Imana yavuganye nawe izo ngizo rero nizo zigiye kuganza icyo kibi kikuriho nizo zigiye kuganza uwo mubisha ukurwanya nizo zigiye kuganza uwo mwanzi ukugendaho nizo zigiye kuganza ibyo birago bagushyiraho nizo zigiye kuganza ako kagambane bakugambanira nizo zigiye kuganza ayo mazina bakwita niza nigiye kuganza uryo shusho bakureberamo haleluya ngo arangije arazinduka kare cyane mwami yari yaradasinziriye mwami yari yabuze ibitotsi ngo barangije baramubwira ati noneho rero tugukorera iki ko ibitotsi byanze harabwa ati nimunzane igitabo cy'ubucurabwenge ibintu byajyaga bibwami bikomeye hari ibitabo byandikwagamo bikandikwa mu gitabo cy'ubucurabwenge kikabikwa mani tugiye neza cyane atumiza igitabo cy'ubucurabwenge ngo barambura igitabo baramusomera ngo bagwa ku nkuru z'umugabo Mordekayi ngo uburyo ari waburiye umwami ubwo inkwano ebyiri zari zigiye kumwicisha ubwo zari zamaze kugambana ngo zimurimbure zimukubite kudeta zimwishe Yesu nashimwe ngo iyo nama ihishurwa na Mordekayi Mordekayi ibwira Esteri Esteri aburira umutware we haleluya Imana ishimwe cyane ibyo bintu byari byaranditswe ariko kuko kitari igihe cyo kugororerwa ngo biragenda birabikwa ndetse biranibagirana akomeza kwiba ku irembo ry'ibwami birashoboka ko yibazaga ati kumwami atangororeye birashoboka ko n'abandi bavuga ati buriya yakoreye iki ariko hari iki Imana yari igambiriye bene data ngo arangije ngo baramusomera bageze ku nkuru z'umugabo Mordekayi yumva uburyo ari we watumye atabarwa ngo arangije aravuga ati mwe muretse uwo mugabo Mordekayi aracyariho baramubwira ati aracyariho mwami uwo mugabo hehe bati na n'ubu ngubu aracyari ku irembo ry'ibwami niho acyicaye mwami ngo barangije aravuga ati noneho rero ubwo ari hakicaye
ndaza kugira icyo nkora Yesu nashimwe hari icyo yagororewe ngo baraje bambwira ati ntacyo ntabwo yigeze amenyekana ntabwo yigeze agororerwa nanu wigeze mushimira umwami araceceka ariko aceceka adacecetse mu mutima we aceceka adacecetse mu bitekerezo bye Imana ishimwe cyane ngo buracya mu gitondo umwami abwira abagaragu ati nimurebe umuntu uri hanze bagiye basanga umugabo Hamani Hamani yazinduwe n'iki yazinduwe no gusaba ganga kamara de kai hari abantu bazinduka bagusabiriza hari abantu bareka kuryama bakaryama bagusabiriza hari abagenda bagusabiriza ariko najya nkubwire ngo nubwo bagusabiriza nubwo bagenda bagusabiriza nubwo bazindurwa no kugusabiriza abo ni bo bagiye kugutambagiza umurwa bagenda bavuga ngo uwo Imana ikunda uwasenze Imana uwakiranukiye Imana nta upfa kumwica Imana ishimwe cyane ngo arangije ngo araza aramubwira ati mwami umuntu hari ni wa mutware ukunda cyane Hamani arabwira ati nimumubwire yinjire umwami arinjira afite confidence nyinshi yinjira yiyemeye yinjira umugambi we ari wo kugambana ari wo gusaba igihanga yarazi ko arangi ahita agihabwa kuko ntacyo yasabaga umwami ngo akimwime ariko najya nkubwire ngo uyu munsi nubwo bica abandi uyu munsi nubwo bagambanira abandi bikemera nubwo baroga abandi bikemera nubwo basaza abandi bikemera ariko twebwe ntabwo bizemera mu izina rya Yesu Imana ishimwe cyane batugambanira kesha ariko ntidujya dupfa gupfa baturwanya kesha ariko ntabwo badutsinda batuvuga kesha ariko ntabwo duseba Imana ishimwe cyane Imana ihimbazwe haleluya ngo nuko ngwarangije oh shima Imana cyane aha niyo mageze numva imbaraga z'Imana numva nezerewe Imana yo mwijuru ngo nuko ngwarangije arinjira ngo ageze imbere y'umwami yumvaga yuko ari uhitinga imbere y'umwami uyu munsi hari abantu bumva ko bagezweho uyu munsi hari abantu bumva ko bahitinga uyu munsi hari abantu bumva barageze iyo bajya ariko bado ntabwo baragera aho bajya bacyambaye uyu mubiri ntibaragera aho bajya ntabwo barahitinga kuko Imana ishyira ikuzimu kandi igakurayo Imana niyo yimika abami kandi ikimura abandi Imana ishimwe cyane uyu munsi yakuzamura ejo ikakumanura uyu munsi yakumanura abantu bakagenda bagukandagiraho ariko arangiza ejo ikakuzamura ikagusumbisha bagendaga bagukandagiraho Imana ishimwe cyane igihindura amateka ihindura ibihe ni nayo ihindura amateka Imana itugire neza cyane Imana ibasha guhindura amateka urimo Imana ibasha guhindura ibihe uhagazemo nawe ukamenya ko mu ijuru ari Imana ifite imbaraga letuteje sire fore gromeshe siniminia ntabwo ikibazo ari ubwo burwayi ntabwo ikibazo ari ubwo bukene ntabwo ikibazo ari ubwo bushubaziko ntabwo ikibazo ari ubwo sirateri wahezemo oya ntabwo ikibazo ari inkwano wabuze ntabwo ikibazo ari bihombugira ntabwo ikibazo ari bitutsi bagutuka ntabwo ikibazo ari amagambo kuvuga ikibazo sinzandiko bandika zo kukugambanira ikibazo sinzo bagucukurira oya mwene data ahubwo ikibazo n'uburyo ubanye n'Imana yawe n'uburyo usengera mw'Imana yawe Imana itugirire neza cyane ngo arangije amubwira ati noneho rero ugeze hano urinjiye uwo mwami akunze kubaha niki twamukorera niki bamugenzereza ngo umugabo aricukusa arizengurutsa aritekereza asanga nawe umwami akunze kubaha atari we ngo arangije aravuga ati umwami akunze kubaha bazana ifarashi y'umwami bakazana imyenda y'ubwami bagahamagara umutwaro urusha abandi gukomera akaza akamwambika ya myambaro akamwicaza kuri ya farashi akamuzengurutsa umurwa akagenda muririmbira avuga ngo umwami akunze kubaha nuko bazajya bamugenza yibwiraga ko ari we hari abantu bibwira ko ari bo bagezweho hari abantu bibwira ko ari bo bahitinze hari abantu bibwira yuko ari bo bakomeye hari abantu bibwira ko ari bo bazi kuvuga hari abantu bibwira ko ari bo bazi gucuruza hari abantu bibwira ko ari bo bashatse hari abantu bibwira ko ari bo bafite amakoro hari abantu bibwira ko ari bo babyaye ariko najya nkubwire ngo mu kanya gatoya ntako guhumbya Imana igihindura amateka Mani shimwe cyane. Ngwarangije ambwira ngo hatabuzemo na kimwe. Genda ubikoreye Moradekayi wicara ku irembo ry'ibwami. Ngi itekereza mwene data uyu mugakimara kumva uwo yaje gusabira gucibwa igihanga uwo yari yamanikiye urumambo uwo yari yari adasinze akorera inama bamubwiye ngo nagenda azana ifarashi y'umwami azana imyambaro y'ibwami narangiza yimwambike narangiza mutambagize umurwa narangiza agereko no kugenda muririmbira ngo aragenda arabizana arabimwambika
ngo amaze kubimwambika ngo amuzengurutse umuntu wagenda muririmbira ngo agaruke ngo ataha yihuta cyane arongera agarura inshuti ze n'umugore we ababwira ibyababayeho ngo umugore amubwira atumva rero uwo mugabo ni umuki n'ubwo ari uwo mu Bayuda ukaba utangiye gucogorera imbere ye no kuwaguza ahagwa iyo ukomeje gusoma ijambo ry'Imana usanga ibyamubayeho twasomye rero amagambo ari mu bice byaho icyenda niyo tugiye gusozereza bene data muri bino bice icyenda murongo wa mbere twasomye mu ijambo rivuga ngo mu gihe abanzi b'Abayuda bibwiraga ko ari bagiye kugira ububasha ku Bayuda nicyo gihe ngo itegeko n'iteka ry'umwami ryenda gusohozwa ngo abanzi b'Abayuda ngo bibwira ko icyo gihe bagiye kubagira ububasha mbese itariki yo kwicwa ngo igiye gusohora icyo gihe twasomye ijambo rivuga ngo birahinduka birahinduka hari ibintu bigiye guhinduka mu buzima bwawe ibyo abantu batatekerezaga hari ibintu bigiye guhinduka mu mibereho yawe abari bagufite ububasha ukabagiraho ububasha abagukandagiraga nawe ukabagenda hejuru ababonaga ari ntacyo umaze ukakimara ababonaga yuko uzarinda upfa umeze gutyo bakabona birahindutse Yesu nashimwe cyane nagira ngo ubwire mwene data unteze amatwi aho uri hose ku isi nagira ngo ubwire ngo uyu munsi hari ibintu bigiye guhinduka ku buzima bwawe hari ibintu ugiye kugira ububasha byari bigufiteho ububasha hari ibintu byakurwanyaga hari ibintu byaguhigaga hari ibintu byakugenzaga uyu munsi ugiye kugiraho ububasha hari abantu bakugambanira ugiye kugiraho ububasha hari abantu bakuvuga ugiye kugiraho ububasha hari abantu bakunegura ugiye kugiraho ububasha hari abantu kuvuga kugiye kugira ku bubasha Imana ishimwe cyane kuko ari Imana ihindura ibihe nange uyu nguyu bibabwira hari igihe nagezemo abantu bangiraho ububasha ariko uyu munsi wa none Imana yabambuye bwa bubasha bari bamfiteho nange mbafiteho ububasha Imana ishimwe cyane muntu umwe yigeze ambwira yari se wabo w'abana banje yahoraga ambwira ngo abana banje bazaba mayibobo kuko yari umukire nge ndi umukene kandi yabonaga papa wabo nakina azabamarira nange yabonaga ntarize yumvaga yuko abana banje bazaba mayibobo ariko nagira ngo ubwire ngo uyu munsi ntabwo babaye mayibobo n'abantu umunani ntibabaye mayibobo mbareze imyaka icyenda ndi genyine ntiyigeze baba mayibobo Yesu nashimwe cyane nta nuwananiwe kwiga Imana itugiye neza cyane icyo gihe babivuga babonaga bamfiteho ububasha kandi impamvu bari bamfiteho ububasha umwana wanjye mukuru ntabwo yari ari kwiga yari amaze umwaka atiga yarabuze amafaranga amujyana muri secondaire kandi afite se Imana itugiye neza cyane ariko hari ijambo nari mfite ijambo rivuga ngo abana bawe baziga ndetse abato baziga amashuri meza Imana ishimwe bene data uyu munsi abana banjye bariga kandi biga amashuri meza umva nawe n'amabiba bari barayabuze ariko uyu munsi biga amashuri meza uwo ngo utarigaga bari bazi ko agiye kuba mayibobo mbere y'abandi uyu munsi refore grom ari kurangiza kaminuza umwaka wa gatatu ararangiza yagombye kurangiza muri uku kwa cumi abandi barangije secondaire abandi bari muri secondaire abandi bari muri primaire nawe urongera guhagarara nta n'uwiga ishuri ribi kubera umwami Imana hari cyari yaravuganye nanjye Imana ishimwe cyane uwo wavugaga ko abana banjye bazamayibobo umwe yaragiye atwara ikinyendaro ubundi aragenda aba umujura aba anurumogi abona umujura kandi afite iwabo b'abakire mu gihe abanjye ibyo batarabigeramo Imana iduhane umugisha uyu munsi byari bigufiteho ububasha nawe ugiye kubigiraho ububasha Imana itugire neza cyane uyu mugabo Moradekayi arazenguruswa araririmbirwa ntibitinze twasomye ijambo rivuga ngo igihe abanzi b'Abayuda bibwira ko bagiye kubagira ububasha ngo birahinduka Abayuda bari bagira ububasha ku banzi babo baba ari bo bateranye umunsi wo kwica abanzi babo imbaraga z'amasengesho bene data zijya zihindura amateka imbaraga z'amasengesho zijya zihindura ibihe imbaraga z'amasengesho zijya zihindura izina imbaraga z'amasengesho zijya zihindura utari ubwoko akaba ubwoko imbaraga z'amasengesho zijya zikura umuntu mu bupfakazi imbaraga z'amasengesho zijya zikura umuntu mu bupfubyi imbaraga z'amasengesho zikura umuntu mu bugomba imbaraga z'amasengesho zikura umuntu mu gisebo zikura umuntu mu ruvugo Imana ishimwe cyane